Agafilime kacu tugatangiranye n'umukobwa winjiraga mu mashini. Ntabwo tuzi ngo iyo mashini yinjiyemo ese biraza kumufasha iki, cyangwa se ni iki gitumye ajya muri iriya mashini. Umukobwa yinjiye mu mashini imesa imyenda, ariko ntabwo tuzi ngo abitewe n'iki. Barakwereka yakomeje kwisisekamo, atangira kujyamo wese. Arangije Nyagasani afata n'urugi arakinga. Akimara gukinga, imashini yahise itangira gukora. Ibi ni ibiki mwakabyaramwe? Araza kubigenza gute, cyangwa se araza kuvamo gute? Barakwereka kumbe yahise asohokera muri firigo, asohokera mu wundi mwanya muri firigo ku ruhande. Mwana Nyagasani, uyu mukobwa yanyuze hehe? Arangije ahita areba bagenzi be ibyo bari barimo, arangije ahita afata icyo kunywa cyabo aragihinduranya. Mwana Nyagasani, ngo umukobwa azi kunywa inzoga kandi atazira asanzwe ayinywa. Uyu mukobwa ni umuntu mubi cyane. Arangije afata inzira aragenda, arivumbura, arirukanka. Ese niki kimuteye kwirukanka? Arangije agenda asubira muri ya firigo, arongera arakinga. Mwana Nyagasani, uyu mukobwa ni muntu ki? Akimara kongera gukinga firigo, yahise afata inzira aragira aragenda. Kumbe witegereze neza, asohokera muri cya kimashini yinjiriyemo kimesa imyenda. Nyagasani, uyu mukobwa ni muntu ki? Ese abitewe n'iki? Barakwereka umukobwa n'ubundi yakomeje gusohoka muri ya mashini, arangije ayivamo yitonze. Wibuke neza ko amaze kwicamo akagera mu kindi cyumba hirya kugira ngo abanze agende akore ibyo amaze gukora. Ngira ngo mu kanya murabibonye. Arangije wa mukobwa asohoka muri ya mashini yitonze muri ubwo buryo. Mana Nyagasani, ese uyu mukobwa ari kubiterwa n'iki? Arangije arahindukira, arongera arareba, aravuga ati: "Reka nongere nyinga ino mashini maze njye mu bindi." Barakwereka yaraje aza bwangu yihuta cyane yirukanka, ntabwo tuzi ngo bigenze bite. Kumbe ba bandi bahise bafata cya cyo kunywa batangira kukinywa. Mana Nyagasani, batarasomaho ahita ababwira ati: "Icyo cyo kunywa muri kunywa sinzi ukuntu nabonye kimeze." Ati: "Se mumeze gute? Muri kubiterwa n'ikimwebwe cyangwa se amakuru yanyu?" Barakwereka bakomeje kumwitegereza, bakomeza kumureba. Ntabwo twari tuzi ngo ese uyu mukobwa yabashyiremo iki muri kiriya cyo kunywa. Arangije arababwira ati: "Icyo cyo kunywa nimubashe kuba mwakinywa ntabwo kimeze neza, ndaza kubategurira ikindi kimeze neza." Witegereze neza Nyagasani, utaza kugira akantu ucikwa. Umukobwa yakomeje kubabwira, akomeza kubavugisha muri ubwo buryo, ariko mu by'ukuri ntabwo bari bamwitayeho cyangwa se ngo bumve ibyo arimo ababwira, kubera ko bari bibereye mu byabo. Arangije umukobwa arababwira ati: "Nimwihangane munege amatwi munyumve mbaganirize, mugire ikintu mbibwirira." Barakwereka umukobwa yakomeje kubabwira ati: "Ibintu muri kunywa ntabwo ari byiza, ntimukajye munywa inzoga." Arangije arababwira ati: "Ndashaka kujya mbakorera ka cyayi cyangwa mbakorera ibintu bimeze neza ku buryo mwajya munywa mukishima mukanezerwa." Barakwereka umugabo yakomeje kuguma aho ngaho muri ubwo buryo, akomeza no kugira umujinya, aravuga ati: "Kubera icyo unyinjiriye mu buzima? Iyo uguma mu kazi wari urimo, njyewe ubijemo ibyanjye gute?" Arangije umukobwa atangira kubwira ati: "Nakugiraga inama, nakuburiraga, icyo cyo kunywa ntabwo kimeze neza." Arangije arabwira ati: "Kubera iki? Uri kubiterwa n'iki?" Arangije umukobwa nawe atangira kumusobanurira, amubwira ati: "Ibyo byose uri kumbwira ntabwo biri guhura, nta kintu wanyumvisha njyewe, kandi ndabizi neza ko tutabasha kuba twahuza. Ibyo byose uri mumbwira ndabizi ko tutajyana, kandi urabizi neza ko njyewe ibyo urimo umbwira ndabashije kuba nabyumva." Reka bakwereke disi umukobwa yakomeje kumubwira, arangije umugabo nawe aguma aho ngaho. Arangije umugabo aramubwira ati: "Mu by'ukuri ibi ntabwo ari ibintu, muri kubiterwa n'iki?" Arangije yakomeje kubaganiriza, akomeza kubatoteza, ababwira ati: "Ndabizi neza nanjye ibyo uri kumbwira ntabwo bikureba." Barakwereka disi umukobwa batangiye kumubwira nabi. Umugabo atangiye kumubwira ati: "Jya umenya akazi kawe, wite ku byawe ukora, ibindi ujye ubyihorera, ntukajye wita mu bitakureba." Arangije umugabo afata cya cyo kunywa, ariko atakira kiyazira ati: "Twinywere." Arangije umukobwa nawe arareba agira ubwoba, aravuga ati: "Mana Nyagasani, iki cyo kunywa ntabwo nabasha kuba nakinywa." Barakwereka disi umugabo yarangije aramubwira ati: "N'ubundi akira twinywere." Arangije umugore akomeza kumureba, umukobwa akomeza kumwitegereza, ariko byari bimwanze mu nda. Ese icyo kunywa arakinywa cyangwa biragenda gute? Ndagira ngo witegereze neza uze kugira akantu ucikwa. Ariko umudamu yakomeje kumusobanurira, akomeza kumubwira uko bimeze, aramubwira ati: "N'ubundi ndaza kukinywa, ariko ndabizi neza ko kitaza kumerera neza." Bakomeza kuganira muri ubwo buryo, ariko aramubwira ati: "Akira kiyazi tubashe kuba twakomeza kwinywera kino cyo kunywa." Hanyuma reka ngushimire rero, ntuzacikwe n'igice cya kabiri, tuzahurira mu gasobanuye k'ubutaha.